subuhin ang tao. At iteka umuno agira ahakuri imbaraga. Ndetse aho hantu ni habiri dalawang binagu. Aho umuno avana imbaraga n'intege. Gutana ng lakas. Zibya kora byose. Na pareho ding dahilan ng ating. Ndetse aho ukuri imbaraga habiri utanitonze hakubera ikigusha cyangwa ahaguca intege. Cyangwa hakubera aho gutega umutego. Ukisanga ukoze amakosa. Aho nta handi ni mu muryango no mu rukundo. Buramugeze ngo umuryango n'urukundo niho dukura imbaraga zo kuba dukomeye dushikamye. Utanitonze gusa uwo muryango n'urukundo wakubera ikigusha weakness.